urakoze cyane champion James, ndabashuhujije mwese aba champion bagenzi banjye ndetse n'abatumirwa bacu. Abatanzi nitwa Twine Allen, nkaba ndi umumama w'abana 4, abahungu 3 n'umukobwa umwe, umukwe n'umukazana n'abuzukuru 3. Murumva rero muravugana n'inararibonye. Iyo foto ni yanjye. Ikiganiro ngiye kubagezaho nicyo cyatumye nsa n'inyo kandi nshaje. Mu kanya ndabereka n'ahandi ho navuye mbere yo kumenya iki kiganiro. Aha urakoze cyane James. Aho hantu rero murambona mu gasengeri k'umweru ni njyewe, kandi n'iyo foto y'ikanzu itukura ni njyewe. Naramenya rero ibyo ngiye kubagezaho nari narashize pe, nkarwara nkayoberwa indwara, nkanywa imiti nkoroherwa nkongera, ubundi imiti indwara ikanabura, narashize pe. Ariko ikibitera cyose ni ukutamenya imiterere y'imibiri yacu, ni ukutamenya uburyo tumezemo, ni ukutamenya ikibazo kikugezeho ku mubiri wawe, ntakitwaramo ne, ni uruhe rugingo rufite ikibazo, narufasha ne, narurinda ne. Maze kubimenya rero nibwo natangiye nanjye kwiyitaho, ndiyuburura. Ako gafoto murakabona, n'uwo utanza mbonye ubu ngubu ahubwo ndi mwiza kurusha aho ngaho. Narize rero ndetse muri midwifery and nursing, kuba naforoma n'abaforomokazi ndetse n'ababyaza. Nkaba ntuye Kicukiro, nkaba narakoze mu bitaro bitandukanye, ariko kuva 2011 mu kwezi kwa 4 nkaba nkorana nkora ibingibi ngiye kubabwira full time kugeza ubu ngubu. Murumva rero ko experience nyifite, ikindi n'imyaka mfite ngezaho kuvugisha ukuri no kuba nagira abantu inama. Abatumirwa bacu rero rwose mutega amatwi neza, ndibaza ko muri bushimire cyane abantu babatumiye. Nkaba rero narakoresheje products ndi baganirizeho, ziramfasha pe, ndiyubura pe. Nge n'abagenzi banjye rero nabo bazikoresheje, twahisemo, twafashe ya mbere yo kugira ngo tubibwire iyi nkuru, tuyibwire buri umwe ari we wese. Kandi ndabizi ngo amagara ntaguranwa amagana, ushoboye nawe yirwaneho cyangwa arwane no ku bandi. Komeza James. Hello James, another slide. Arakoze cyane James. Jewe rero ndi igiki, ibyo mvuga bishingiye hehe? Jewe ndi umufatanyabikorwa na company yitwa Forever Living Product. Abenshi mushaka kuba mwarayumvishe, abandi murayizi yenda, abandi se ntimubizi. Ubwo ndabwira abashya twatumiye. Iyi company rero akaba ari yatugejejeho ikintu kidufasha kubungabunga amagara yacu. Mu Cyongereza baravuga ku maintaining health cell and health body. Mbese yadufashije uburyo twagira ubuzima buzira umuze. Ni byinshi rero ku buzima, ariko uyu munsi turibanda cyane ku buzima bw'umugore n'umugabo, ndetse tubihuze na stress. Iyi company yitwa Forever Living Product ifite program nyinshi cyane, kuko ntabwo kubaho mu buzima ni ibintu byinshi bikenewe, ni ibintu byinshi bikenewe pe. Ikora uko ishoboye rero, n'ibyo twize kera mu ishuri ikabitwibutsa, n'utarize ibintu runaka ikabiguhuriza, ariko kugira ngo ugire ubuzima bwiza. Company yatangiye mu 1978, itangira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Leta ya Arizona. Akaba ari company ishinze imizi, yatangiwe n'umuntu ku giti cye. Akaba ari company ikora ibintu bibiri gusa, ikora ku buzima n'ubwiza. Tugira products za health and beauty. Imaze rero imyaka hafi bigiye kugera imyaka 43 mu kwa 4. Urumva benshi rabaruta, uretse giye kwitanduta. Ngiye sindi mu biruta. Hanyuma ikabikorera mu bihugu birenze 160 ku isi. Akaba ari company y'ubukombe pe. Mu mirima yayo nta fumbire mvaruganda, nta miti yica udusimba ibamo ishyiramo. Ikora uburyo products ari nzima pe, zose ziba zujuje ubuziranenge nk'uko ndibibasobanurire. Akaba rero ari company ikorera no mu Rwanda, akaba izwi ngo ni Aloe Company, Aloe Vera Company. Yibanda cyane ku gikakarubamba, kuko
guhinga no kugikwirakwiza ibifite mu ntoki zayo kuri 80% ku isi. Ngira ngo murabona ako kantu ni umushongi w'igikakarubamba cya kijeri cy'imbere cya kindi cy'inyuma ugikuyeho cya kindi cy'imbere. Uwo mushongi rero ni ingenzi cyane turi buvugeho. Murabona abantu benshi bawukoresha intoki. Forever irihingira igasarura igatunganya produit ikazikugezaho nta bandi bafatanyabikorwa, kandi uburyo products zacu ziba ziteguwemo zibitswemo nta byica ubuziranenge burimo. Mu Rwanda rero mwakwibaza ngo turi bande. Mu Rwanda naho yahageze officially mu 2008. Imaze kuhagera muri 2008, ariko produit zari zarahageze mbere nko muri 2006 aho ngaho ziva muri Kenya. Ariko kugira ngo ishinge biro mu Rwanda yahageze 2008. Ariko imaze kuhagera produit zari zihari abantu bazitangaga nk'imiti tutazi ko ari ibiryo mu binini. Ikindi abantu bakabwira abandi ngo bari bukire vuba bataramenya network marketing n'iki. Ariko dushima Imana aho tugeze produit rwose tuzitanga nk'ibiryo, nuzikoramo amafaranga aracuruza kunguka, yunguka ari uko acurujije nawe. Ni ibintu bisobanutse cyane, turi registered mu RDB, muri private sector, muri Food Drug Association y'u Rwanda. Turi ubukombe rwose, ntago duhungabanye, turatekanye, produit zacu zirizewe kandi abantu benshi barazikoresha zikabafasha. Dukomeze. Another slide. Topics rero ndi buvugeho, ndavuga ku human body. Wowe uteye ute nk'umuntu? Kuko hari imiterere y'ikintu, wowe uteye ute? Hanyuma tuze kuvuga no kuri stress, kuko stress akenshi niyo ihungabanya imiterere yacu myiza. Ariko wamaze kuyimenya wamenya uko ubungabunga ubuzima bwawe. Ariko ubwo muri human body turaza kubibanda cyane ku kintu cyo bita endocrine system, cyangwa se system y'imvubura, kuko cyane cyane niyo idufasha nk'abagore cyangwa abagabo kugira ngo akazi gakomeze. Mbese iyo tuvuze umugabo n'umugore ubwo hasigaye umwana nawe nyine arafashwa. Hanyuma turaza kuvuga rero kuri diet and nutrition. Ndibaza abantu benshi ko babyumva mu magambo, ariko uyu munsi umutumirwa wacu uraza kugenda wabisobanukiwe. Diet ni iki, nutrition ni iki. Hanyuma rero tuze kuvuga kuri food supplement za Forever Living Products. Mbese ni ukubera iki tuzikeneye. Igikurikiraho rero turaza kumva ubuhamya bw'umuntu ukomeye cyane. Nyamuneka umuntu uri waje muri presentation ugerageze rwose ubuhamya ntibuze kugucika. Ni umuntu twubaha cyane, ni umuntu w'inyangamugayo, ni umuntu twizera, ni umuntu izi produit zafashije pe, nawe byagufasha gufata icyemezo kugira ngo uzikoreshe cyangwa uzirangire abandi. Imiterere yacu twe duteye dute? Nge nawe tugizwe n'umubiri muri rusange. Wowe ubwawe ukabona uhagaze icyo gihimba cyawe, hari umubiri utwikiriye ibice byinshi byitwa system cyangwa urwungano rw'ingingo. Urwungano rw'ingingo ushobora gutanga urugero hano. Hariho urwungano rw'ingingo ariyo system cyangwa system mu gifaransa, kuvuga ngo urwungano rw'amagufwa skeletal system. Hari urwungano ngogozi digestive system, urwungano rw'amaraso circulatory system, hari urwungano rw'ubuhumekero respiratory system, hari urwungano rw'imyakura nervous system, hari urwungano rw'imyanya myibarukiro reproductive system, hari urwungano rw'imikaya muscular system, hari urwungano rw'imvubura endocrine system. Mbese dufite inzungano nyinshi. Hari niyo bita circulatory system, urwungano rudufasha gusohora imyanda mu mubiri. So izo nzungano zose rero, buri rwungano cyangwa system igizwe na organ cyangwa organe cyangwa se ingingo muri rusange. Kanange nk'urugero nka digestive system cyangwa urwungano ngogozi, harimo akanwa, harimo umuhogo, igifu, amara, amata manini. Izo ni ingingo. Iyo tuvuze igifu n'urugingo. Iyo tuvuze urwungano rw'amaraso, harimo umutima, harimo amaraso, harimo imitsi. Izo ni ingingo. Izi ngingo rero nazo buri rugingo rugizwe n'icyo bita tissue cyangwa akanyangingo, utunyangingo twinshi. Utunyangingo twinshi nitwo dukora urugingo. None utu tunyangingo twinshi rero natwo tugizwe n'icyitwa
seri cyangwa iserire cyangwa akaremangingo. Uturemangingo twinshi dukora utunyangingo twinshi tugakora ingingo nyinshi zigakora sisitemu nyinshi zigakora we muntu, zigakora organism yawe. Noneho ngiye kwibanda cyane ku kintu cyo bita akaremangingo. Iserire yanjye nawe yifate nk'isibo. Buriya amasibo agira umudugudu ugakora utugari tugakora imirenge igakora akarere, uturere twinshi tukagenda tugakora intara cyangwa umujyi. Izo ntara nazo zikihuza zigakora igihugu. Ariko burya mu isibo iyo bitagenda, mu isibo hari ibibazo byinshi mu bana, mu babyeyi, mu mitungo, mu miyoborere, mu bibazo. Ntabwo igihugu kigira gitekana, ntabwo akagari gatekana. Nawe rero umuntu ntega amatwi uyu munsi umenye ko iserire yawe yihitemo yumve niyirwara niyisaza. Rero numara kumva neza iyi serire yawe, numara kumva neza akakaremangingo kawe, uragasengasira. Kupfa ni ngombwa, urupfu ruriho, ariko mu gihe ukiri muri iyi si numenya akaremangingo kawe uraza kubaho neza. Aka karemangingo kawe rero ko gatunzwe n'iki? Gatunzwe na oxygeni, wa mwuka duhumeka, kagatungwa n'amazi, kagatungwa n'ibiryo. Muri ibi biryo rero turya harimo ibitwongera ingufu byo twise energy giving food, hakabaho ibyo bita body building food, BBF ni body building food, ni ibiryo byubaka umubiri. EGF ni energy giving food, ni ibitwongera imbaraga. BPF ni body protective food, ni ibyo kurya bitwongera imbaraga. Noneho muri bya byo kurya bidutera imbaraga harimo rero imbuto n'imboga rwatsi. Muntu uri aha ngaha ujye umenya ibintu byose uriye, ibintu byose unyweye, ibintu uhumetse, kariya karemangingo kawe nibyo bigatunga, nibyo bikagize. Kuki rero buri muntu wese twamushishikariza kugira iyo oxygeni nibura iminota 30 buri munsi. World Health Organization OMS niko tugira inama. Iyo ukoze siporo iminota 30 ugira oxygeni ihagije ikajya mu bihaha byawe. Oxygeni mara iki rero? Icyagiye amaraso yayitakaje ava mu bice by'umubiri akaza mu mutima, umutima ukayohereza mu bihaha, yarangiza akivanga na ya oxygeni. Noneho ya oxygeni, ya maraso yasubiye mu mutima afite oxygeni ihagije, umutima ukayohereza agera ku karemangingo kawe kose. Muntu utakora siporo, muntu utahagira iminota 30 ukaburya neza, urya indyo yuzuye, iyo oxygeni idahagije ntabwo intungamubiri wawe ziri bugere kuri ya sibo, ntabwo intungamubiri ziri bugere kuri ya serire yawe. Rero gukora siporo buri munsi ni ngombwa. Gukora guterura, kujya muri gym, gukora aerobics nibyo kuko ububire ibyuya. Ariko iyo tuvuze oxygeni, wagenda hagati y'isaha n'isaha ebyiri wakora imyitozo ku buryo ubiri icyuya iminota 30, oxygeni munsi ibikenewe. Niyo mpamvu mureba leta yacu yahagurutse igashishikariza abantu bose gukora siporo. Iyo dukoze siporo ya rusange buriya birakwigisha ngo buri munsi yikore. Muntu nteza amatwi rero aha ngaha Forever Living Product ni ikintu yibandaho cyane, yigisha abadistributor bayo, yigisha n'abandi bose muri rusange kugira ngo tugire ubuzima buzira umuze. Icyabiro ni amazi. Aya mazi amara iki? Abantu banywa amazi, ariko abantu ntabwo babazi akenshi amazi amara iki. Amazi ni ingenzi ku mubiri yacu. Imana ni igitangaza cyane. Amazi ayakirwa mu mara manini, amanuka mu mara matoya, akamanuka mu mihogo, akamanuka mu gifu, akagenda agogora asukura. Noneho yagera mu mara manini nibwo umubiri uyakira, agatumbika bya bikatsi ukituma, agafasha impyiko kuyungurura imyanda iri mu maraso. Noneho yarangiza agafungura n'amaraso akarekukwa kugira ngo wa mutima nuyatera nuyasunika agire umuvuduko uhagije. Kuko amazi adahagije mu maraso, amaraso abagenda bigura intege atwara za ntungamubiri. Nkuko ubona ya mazi atabura ugashyiramo ifu ushigisha igikoma, asigaye bigenda bifata ya mazi abatakiruka mu isafuriya nkuko byari bikwiriye. Hanyuma rero ibiryo rero turya nabyo bitumarira iki? Ibiryo nibyo biha akaremangingo ingufu,
ni nabyo bikubaka ndetse ni nabyo bikarinda. Uyu munsi rero turi bwibande cyane ku byo kurya birinda indwara, kuko tudakabije ibiryo byongera ingufu turacyabifite mu Rwanda. Ibyubaka umubiri birahari, ariko ibirinda indwara nabyo birahari, imbuto n'imboga rwatsi. Ariko ikibazo duhura nacyo cyane ni uko akenshi aho byameze biba byameze nko mu ifumbire mvaruganda, kandi ni ngombwa kuyikoresha kugira ngo umusaruro wiyongere, nta kundi byagenda. Akenshi tukabikura mu isoko bimaze iminsi 2-3, kandi burya ibimera mu itaka nka karoti intungamubiri ziva inyuma. Itaka iyo rimaze kuvaho intungamubiri ziruma. Agatunda iyo kavuye ku giti kikagaburira ugakura mu isoko amaze iminsi 2-3, za ntungamubiri ukeneye ntabwo zihagije. Niyo mpamvu rero usanga akenshi turwara. Niba urwaye muntu nyumva, jya kwa muganga wivuze, ariko akabazo ndinda karemangingo kanjye bingana iki? Uhita utekereza icyo kintu, umenye uti ibyo kurya birinda karemangingo kanjye birahagije. Ese niba nabiriye mu kanwa kabibonye? Turaza kubireba hasi ikintu kigomba gukorwa. Niyo mpamvu rero mugomba kumenya ko karemangingo kacu ari ingenzi. World Health Organization ivuga yuko tugomba kurya imbuto n'imboga rwatsi hagati y'5 kugeza kuri 14. Umuntu ashobora kuvuga ngo birahenze, ngo ni byinshi ubyumva, ariko mu gitondo warya agatunda kamwe, warya akanyomoro kamwe, warya akaronji kamwe, warya akaneke kamwe. Saa sita ukarya agace ka karoti, agasate k'agatunguru, akanyanya, gatoryi, ni byinshi. Hanyuma nimugoroba ukarya ka potaje n'ibindi. Ibi byose ubu byujuje, ariko kubera ko tutabizi tuba turora ko bigoranye. Ariko uyu munsi uraza gusobanukirwa neza yuko karemangingo kawe ugomba kukitaho. Ikindi ngaruka kuri iyi ndyo yo hejuru ni uko niba uzi ngo ntukoresha imbaraga cyane, ntuterura, ntiwiruka, ntukora iki, ibyo kurya bikongera imbaraga rya bike biringaniye, kandi we kurya ubwoko butandukanye, bya bumwe ku ifunguro ryawe, ejo hongera urya ubundi. Noneho n'ibyo kurya byubaka umubiri akenshi twariyubatse, ariko ugasanga nibyo twibandaho cyane. Rero umuntu unyumva uyu munsi ni uguhindura, uraza gusobanukirwa neza. Dukomeze James, another slide. Urakoze cyane. Ndashaka rero kubaha ishusho y'akaremangingo kacu. Akaremangingo kacu niba murimo mureba neza, hari akabara ka move. Aka kabara ka move ni ukuvuga ngo ni igice cy'akaremangingo cyawe kizima, protected by antioxidants. Antioxidants ni bya bindi hejuru navuze. Antioxidant ni ayo mazi meza wanyoye, ni uwo mwuka mwiza wahumetse, ni ibyo kurya byiza wariye. Icyo gihe seri yawe iba ari nzima. Ariko hari ikintu cyo bita free radical cyangwa radical libre hariya hejuru, damaged cells. Ni ukuvuga ngo iyi serire yawe iyo huye n'ibyo bita oxida, bya bindi twahumetse umubiri udakeneye, bya bindi twariye umubiri udakeneye, kwa kubabara, kwa kurakara, kwa kunanirwa, bya bibazo bitagira ibisubizo, ya miti wanyoye, za ndwara warwaye, kwa kudasinzira, kwa kutanywa amazi, ibyo byose biragenda bikangiza iserire yawe, bikiba icyo bita electron. Wakoze cyane James, ahangaha karasobanutse neza. Urabona hariya hari seri yawe, iserire yawe iri nzima hano, iri heresi. Noneho hano iyo yabaye free radical ni serire yatakaje icyo bita electrons. Hari igifasha seri kuba iri hamwe cyitwa electron, ni Imana ya kirenge. Noneho iyo gihuye n'ibyo navuze bya oxida kirayiba, ikaba icyo bita free radical, and it also iva mu mwanya wayo. Mwibuke neza ya serire ka karemangingo karimo karava ku rugingo, karajya gushakisha ahandi ngo kabeho, kakagenda kakiba electron ngo kabeho. Noneho kaba gatandukanyije ebyiri. Niba ari ebyiri zangiritse zirangiza enye zangiza 8 wangize 16, niko turwara, niko dusaza, niko tunapfa. Ubundi hakabaho rero iba itagishoboye no kugenda ngo yisane. Kwisana kwayo ni ukwiba electron ahandi. Angaha murabibona irimo irakura ahandi. Noneho rero iyo wamaze kubimenya, ugira uko ubyitwaramo gitore kugira ngo we kugumya wangiza iserire yawe. Dukomeze another slide. Urakoze cyane. Tumaze rero kumva series zacu.
uturemangingo twacu ni utuntu dukomeye mw'abantu mu mibiri yacu, kandi ni twinshi cyane. Abahanga bavuga yuko tungana na tiriyoni 75 z'amasereri, tiriyoni 70 cyangwa tiriyoni imwe. Uzi ko isi nibwo bwa mbere yari itunze kampani imwe ejo bundi ahitwa Apple yatunze tiriyoni y'amadolari. So tiriyoni ni ikintu cyinshi cyane. Abenshi rero tuba turi aha dushigaje nka 40, abandi 30, abandi 50, abandi zingaye. Uko zigenda zitakaza electrons niko ziba zangirika, kandi uko zangirika zangiza izindi. Noneho rero dukomeze subira inyuma gato, James, kuri ntuza rero kuri izi homonizi zacu. Homonizi zacu zibyarwa na twa turemangingo glands ni urugingo rugizwe n'uturemangingo. So twa turemangingo nitwo tubyara aya mahomoni. Aya mahomoni cyangwa se imisemburo ikikora itwara ubutumwa kuri buri rugingo rwose, ikarubwira ngo kora iki mu gihe runaka. Muntu nyumva igihe cyose ufite ikibazo ku buzima bwawe, ukabona umuntu ararakara cyane, ukabona umuntu ararwaragurika, ukabumva urababaye ukoze ibiki, cyangwa ntushoboye kwituma neza, ntusinzira neza, nuko ujye umenya ngo hari imisemburo runaka ibura ikomanda icyo gice kugira ngo gikore neza. Dukomeze another slide. Aha, urakoze cyane. Twababwiye rero ko ari impagarike y'umugore n'umugabo. Kuvuga impagarike ni ikinyarwanda cyiza cyane gitomoye, ariko ni ukuvuga ngo ukuntu umugabo yabungabunga ibice bye by'umubiri ndetse n'umugore uko yabibungabunga. Mwumvishe system ni nyinshi, ariko ubu turajya kuri icyo bita endocrine system, tujya no kuri nervous system. Endocrine system ni system y'imvubura. Rero igizwe na glands, igizwe n'izo ngingo zikozwe n'uturemangingo. Noneho mu mutwe wawe ari umugabo ari umugore, ibyinshi tubihuriyeho. Urabona aya magrandi yo mu mutwe twese turayafite, iyo mu muhogo irahari, iyo mu gituza irahari, hari pankiri y'urwagashya turarufite twese dufite impyiko na grandi ziri hejuru yayo, ariko byagera ku gitsina nyirizina hariyo testicles ku mugabo igize ubugabo bwe, hakabaho n'iyo ku mugore rero nayo igize umugore ovaries. Ibindi tugiye tubihuriraho uretse yenda nka uterus, hari ingingo nyinshi tudahuriyeho, ariko inyinshi zose nubwo tureba ngo ufite amabere, umugabo ntayafite, afite ubwanwa simba ufite, ariko ibintu byose bidufasha twese ni imisemburo ibyarwa n'ama glands. Glands ni ingingo zikozwe nyine n'uturemangingo. Urumva twishyize hamwe. Noneho tugiye hano mu mutwe wacu hari amagrandi 3 atandukanye. Buri grandi rero ifite umumaro wayo, ariko cyane cyane hari grandi yitwa pituitary gland na hypothalamus. Pituitary gland, hypothalamus yakira ubutumwa kwa kundi nyine hari ikikubayeho kikabanza kikajya mu bwonko. Noneho hypothalamus yo ikora command kugira ngo umubiri witabare wirwaneho. Ikikora ikomandinga izindi gland, irazifite izi gland murora nazo zifite izindi zikomanda mu mubiri, niziba ari nyinshi, ariko izi nizo main ones, nizo za mbere. Urumva noneho hari ukuntu nituza kugera hasi kuri stress muri burebe ukuntu iriya gland igumiruha yakira ibintu bya buri munsi, ibibazo bitagira ibisubizo, kurakara, kunanirwa, gusonza, agahinda kadashira, gutahora wishimye, kurwana n'ubuzima, no kubana n'ibintu byinshi udashobora kubonera ibisubizo kwakira. Icyo gihe rero gland zikora cyane, ariko iyo zikora cyane zigeraho zikananirwa, twa dusereye twaguma dutakaza ya electron, wa mudugudu ukangirika. Wa mudugudu niba wangiritse ibintu byose birangirika, ntabwo biri bugende neza. Rero iyo tugiye ku mugabo nk'aha ngaha, umugabo igitsina cye ni umutsi, ni ubutumwa bugomba kuza. Iyo buje amaraso agomba kwisuka kugira ngo cya gice kigira ingufu, ariko hagomba gutangirana no mu bwonko. Bwa bwonko bwawe nibwo bugomba kuba bwakiriye bwa butumwa. Tuvuge yenda urebye umugore, cyangwa se uryamanye n'umugore wawe, cyangwa murimo muraganira gutya, ni gute umubiri wawe wakumva ukeneye uriya mugenzi wawe, ni gute urwo rukundo rwaza. Ariko mu gihe ufite ibintu by'akazi kenshi, ukagira ibintu by'ibibazo byinshi bidashira, ukagira wa mujinya udashira, jya umenya neza ko hari uturemangingo twawe tumwe, hari imisemburo yawe imwe imaze kugenda ishira,
ya yindi igabanya umujinya, ya yindi ikuraho ibintu ntubitindeho, ya yindi igufasha kugira ngo uhindure imyumvire yawe, byose bikagenda bidushiraho. Hari abantu benshi bafite ibibazo byo kuba iyi thyroid gland ni ikintu gikomeye cyane mu mubiri wacu, iyo gland yo mu mihogo, kubera yangirika vuba kubera uko tuba tuyikoresha cyane. Arakoze cyane hano James, ngira ngo kambibasomere kugira ngo hormone muyumve neza. Hano understanding hormone imbalance, kuvuga hormone imbalance ni iki rero? Hormones are your body's chemical messengers produced in the endocrine glands. Those powerful chemicals travel around your bloodstream, telling tissues and organs what to do and when to do it. Umuntu uri aha ngaha unyumva, wumve ko imisemburo ni ikintu gikomeye cyane. Ikintu cyose kizakikubaho mu buzima, ukabona ugitinzeho, cyangwa se ukabona ntusobanukiwe umubiri wawe uko uteye, cyangwa nubona mugenzi wawe narakaye cyane bigenze gute, hari hormones zidatuma ziba zimaze kugenda zishira cyangwa zitakivuka muri wowe kubera za seli zigenda zangirika. Ngo they control many of your body's major process including metabolism and production. Nizo zifasha umubiri wawe gukora neza. Hanyuma when you have hormonal imbalance, you have too much or too little of a certain hormone. Every time changes can have serious effects throughout your body, your whole body. Igihe cyose rero kuvuga ngo hormone zawe ntiziringane, ni ukuvuga ngo ni nyinshi cyangwa ni nkeya, kuko nta control ziba zigifite. Ariko akariko kose mu mubiri kaguteza ibibazo. Think of hormones like izakira ubutumwa, too much or too little of any organ ingredients affects the final product. So ikintu cyose no muri wowe kituzuye kuri hormone zawe cyangwa imisemburo yawe kiguteza ibibazo mu mubiri wawe. Ngo where some hormones lives fluctuate throughout your lifetime and may just be the results of natural aging. Other changes occur when your endocrine glands get less long. Ahangaha rero barakubwira ngo igituma ushobora kusaza imburagihe ni igihe cyose ya system y'imvubura yawe ifite ibibazo. System y'imvubura tuba tuvuga glands. Glands ni ukuvuga uturemangingo. Twa turemangingo twawe wabonye ibidutunze, ariko ibitwica nabyo twabibonye ko ari oxida. Muri oxida rero twabonye cyane cyane ni stress. Hari ikintu cyitwa stress abantu tutajye dusobanukirwa pe. Ubwira umuntu stress atari kugiye ntabwo nyandakara n'umugabo ntandakaza n'abana ntacyo ya stress ko bayisobanura bavuga ngo stress is the result of the match or mismatch between demands and ability to meet demands. Ikintu cyose kigeze mu ntekerezo zawe kitagenza uko ushaka, iyo ni stress. Kandi tugirwa n'ibintu bitatu: hari physical nkuko wireba utungwa n'ibi byo kurya, hari mental intekerezo zawe, hari na spiritual iyobokamana. Rero ibintu byose bigeze mu ntekerezo zawe bitagenza uko ushaka niyo stress. Dukomeze. Ahangaha rero twamaze kubona ibintu byose ko ari mu bwonko bigenda bikorerwa, ariko twamaze kubona ko stress ari cya kintu kigiye mu ntekerezo yawe kigenza uko udashaka. Reba rero bwa butumwa buguma buza bitagenda uko ushaka. Bityo gihe rero bituma ugira ibibazo mu bwonko. Ubwonko iyo bwagize ibibazo niyo komande y'umubiri wabonye ko amagranda ari haba. Ubwo rero ugira ikibazo cy'umutima kudakora neza, ikibazo cy'imitsi, ikibazo se cy'immune system, ubudahangarwa bwawe ukaguma urwaragurika ukora iki, uruhu rubi. Gout ni ibintu bifata ingingo, biba ari byinshi nabyo bikakuzana ibibazo, noneho n'imyanya myibarukiro ikagira ibibazo. Mbese muri make ibi bintu byose bigira ibibazo. Dukomeze James.
aha ahanga ndashaka ngo nkwereke ikintu cyitwa stress gifata kiriya gice cyo haruguru. Umuntu nyumva rero stress, ikintu cyose cyitwa ngo ni stress akenshi ni ikintu kiba cyamaze kuba, ikikubabaza cyangwa ikikurakaza cyangwa icyo udafitiye igisubizo cyamaze kuba. Iyo cyakiriye ukagiha umwanya wo kugitekereza mu buryo burakaye, mu buryo bubabaye, your body and mind pays. Ubwonko bwawe, intekerezo zawe nizo zihura n'ibibazo, umubiri wawe uhura n'ibibazo, ntabwo ari uwabiguteye uhura n'ibibazo. Ibi bintu mu bitekerezeho cyane. Iyi presentation irahari, abazayikenera tuzayibaha kuko ni byinshi tugomba gucamo, ariko ikintu cyitwa stress umuntu wicaye ahangaha ugerageze rwose kurwana nacyo. Noneho stress reba rero ukuntu itugira. Twamaze kubona za main glands. Hari ikintu cyo bita adrenaline gland. Ni amagrandi cyangwa urugingo rugizwe n'uturemangingo ruri hejuru y'impyiko. Utwo tuntu tw'umuhondo n'impyiko, utwo dutukura hejuru ni za grande. Noneho iyo ugize ikintu kikubabaza, kikunaniza, ibintu by'uburimo bikurakaza, biragenda icyo bita stress hormone iravuka yitwa cortisol hormone. Ikintu ikorayo ni ugukangura twaturemangingo umubiri wawe wose, dore harataka. Ubwo nyine bigira mu bwonko, ubwonko nabwo ntuzafite grande gakomandinga. Ikintu cya mbere kibanza kikabaho ni umwijima, gusuka ibyo ubitse, cyane cyane ibinure n'amasukari, kugira ngo uturemangingo twawe tubone imbaraga, tubone ingufu zo kurwanirira, mbese zo kurwanya cya kintu kibugezemo. Ni nayo mpamvu ubona abantu benshi barwara pressure bakarwana diabete. Bigenda gute? Iyo umwijima uri kwibyo byo wabitse, niba ari amasukari ari ibinure, urwagashya narwo wabonye ko ari egrandi, narwo ni imvubura. Ni imwe muri system mu rugingo rugize imvubura, rusuka imisemburo kugira ngo hari umusemburo witwa enzyme, insulin. Insulin ni hormone cyangwa umusemburo utanga urufunguzo kugira ngo uturemangingo dukoreshe isukari mu maraso. Urwagashya ariyo pancreas kongera gasuka icyo bita G pancreatic juice. Ni umusemburo nawe ugiye gufungura cyangwa gufasha amaserire gukoresha ibinure, amaproteine n'amavitamine. Iyo rero uhorana ibintu bikubabaza mu bwonko, bikurakaza, bikunaniza, bitagira ibisubizo, wa musemburo uhora mu maraso yawe, umwijima nawe ugahora usuka. Rimwe na rimwe rero cells zigakoresha ibyo zishoboye, bya binure n'amasukari bikaguma mu maraso. Niyo umuntu arwara diabete ngo isukari ni nyinshi mu maraso. Niho ahandi umuntu aba munini utarya kurusha abandi, kubera ko bya binure byawe biruzuye mu maraso, umwijima warabirekuye, ariko pancreas yawe aho igeze ntigishobora gusuka insulin ihagije kugira ngo cells zikoreshe isukari, cyangwa se gusuka pancreatic juice ihagije kugira ngo turemangingo tuyikoreshe, cyangwa se na wa musemburo ukaguma uri mu maraso. Mbese noneho adrenaline gland ikaguma isuka. Kubera iki? Kubera ko yataka yawe buri kanya bikoze iki? Buri kanya bihari. Urumva? Buri kanya bihari, ibintu byose mu mubiri wawe biba ari ibibazo. Akenshi ugasanga bya bindi byisutse mu maraso niko bitembera mu maraso, niko imitsi irimo iziba. Ubwo pressure nazo zikaba ziraje. Impyiko nayo ikaguma iyungurura ya myanda yose iri mu maraso, kubera yataka gumaho umubiri wawe. Ugasanga impyiko nazo zirananiwe. Niyo gituma mubona abantu benshi bakora cyane, batagira umwanya wo kuruhuka, bananirwa. Abantu benshi bakunda guhora barakaye, bababaye. Abantu benshi baba mu bintu bitagira ibisubizo. Akenshi usanga bafite ibyo bibazo by'imibiri yabo, ugasanga turasaza tumeze gutyo. Stress ni nziza, ariko tugomba kugira uko tuyijera. Noneho rero barakubwira ngo stress yagufasha, stress kugira ngo uyirinde ni ukumenya personality yawe. Personality yawe yagufasha kwirinda stress. Kwirinda stress maze kubimenya mukamenya uko mubikora, ukwitwara kwawe. Hari rero barakubwira ngo your own personality
your own personality can predispose you to stress. Ngo these are 4 types of personalities. Imiterere yawe n'imyitwarire ku kintu byatuma ugira stress. Hari rero anxious types, stimulus types, seekers, perfectionist, ambitious types. Komeza James mbisobanure neza imbere. Aha, anxious ubwo abanyumva niba wumva uri muri iyi personality nyine tega amatwi reba ukuntu wabyikuramo kugira ngo umubiri wawe umererwe neza. Ngo anxious, they are so concerned about what people think about them. Bahora batekereza arantekerezaho iki, baramvuga iki. Sometimes bagira n'ibibazo bakanga kubivuga. Ni wa muntu utongana mu rugo ntashake ko hagira uwumva ko byabaye. Ni wa muntu uhora yirarira. Ni wa muntu uvuga niyo umwana afite ikibazo ntiyagira icyo avuga. Niba ku kazi byanze nibyo. Nihagira unyumva aranyumva ate, aramvuga ate, biragenda gute, baranegura baragira gute. Iyo rero ni stress iteye ubwoba ituma cortisol hormone iguma yisuka. Solution rero ngo always remember that if you don't stand up for yourself, no one will stand up for you. Don't bother yourself what people think or feel about you. Just satisfy God and your consciousness. Ikintu hano bakugira inama akubwira bati wowe ubuzima buri mu maboko yawe, wihagurukire, wigire. Ibyo abandi bavuga wibyitaho. Shimisha intekerezo zawe, ushimishe n'Imana yawe. Ariko ibyo bintu bivemo. Anga bakugira n'inama yo kugira umuntu uganirira nawe. Ibyo byo ntukagitekereza ngo ibikubayeho bihora biba ku bandi bizagumye binabeho. Ubu rero umuntu ufite icyo gutyo iyo personality wagerageza kuyihindura. Dukomeze. Hariyo rero perfectionist. Ngo they are hard to please. They mind every dots and every commas. Aba ni abantu bigoye kugira ngo uzamushimishije. Ni wa muntu uzi ngo ikintu yatakibereyemo ntago cyakorwa. Ni wa wundi ukorera ikintu akumva pepe nta kigenda. Solution rero, remember that you are human, you are not God. Nobody is God except God. So do not expect total perfection always. Rero wibuke yuko utari Imana niyo yonyine ishobora gukora ibyo ishaka ikabikora ibyo ishaka. Akenshi abantu usanga bari mu kazi kenda kubica n'abana ari kumwe nabe ntabe yamureka ngo amufashe, akaba azi ngo arabikora nabi. Akaba afite akazi akora cyangwa se afite business, afite ibiki, ariko ntagire umuntu yizera ngo nawe amufasha biho. Ugasanga bitumye ari stressed, araguma yica twaturemangingo. Dukomeze. Aba rero stimulus seekers ngo these are very restless people. They pursue so many things at the same time. No time for details. Aba bantu rero bariho nanjye ndisetse. Sometimes nanjye niko nari imeze. Ugakora ibintu byinshi cyarimwe. Icyo bakubwiye ukabura nyanyagiye uko azari guretinga nyuma. Ntufite kubanza kwiga ku kintu cyangwa ngo ugitekereze ikirori. Ukumva ufite izi business nyinshi zitandukanye, ufite akazi kenshi ukora, ufite n'ibindi, ugira n'umwanya wo gutongana no kurakara, ugira n'umwanya wo gukora ibintu byinshi. Mbese umubiri wawe wose uri muri ibintu, ugira umwanya wo kugira ngo nibura umubiri wawe nawe uruhuke cyangwa nawe ubeho. Solution, always ask yourself, what am I pursuing? What is pursuing me? Be a professional in one field and take things easy. Muntu w'Imana niba uri muri iki uri ufite iyi personality, tekereza uti niki kindushya, niki gituma nkuri ibi bintu uyu mwanya. Ese giye sindi umuntu, sinkwiye kubaho neza, nkwiye gupfa ameze nya. Komeza James. Ikindi yo ambitious people cyangwa personalities, they are workaholic
who has no time to rest or relax. Aba ni abantu buri kanya mu kazi uzamaze wumva ati ndi mu kazi nta mwanya, ndi mu kazi simbona umwanya, ntigira n'umwanya wo kurya, singira n'umwanya wo gukora iki n'iki. Ni abantu nyine buri kanya mu kazi. Niba abantu usanga buri gihe, niba afite ikintu arimo arwanira, tuvuge wenda arubaka inzu, yafashe loni iruzura, abapanga yibagemo, uwo mwanya nabona amafaranga arongera afata iyindi loni. Ni wa muntu uvuze ati jewe ndacurujije ibi ngibi birungutse kangire mfate nibi ngibi. Ni wa muntu uvuga ati mbese buri gihe ntago ajya agira umwanya wo kugira ngo aruhuke, abari mu kazi. Solution rero, always ask yourself, is it worth dying for? Ni byiza mfe mbeze nya. Aba bantu turabafite natwe biturimo stress, kuko ni nziza nidufasha gukora, ariko stress yurangeje urugero upana umubiri wawe ntago ari byiza. Dukomeze. Hanyuma rero byose twamaze kuvuga ibyo byose, ikintu kiruta byose ni ukumenya uko ugomba kubungabunga k'akaremangingo kawe. None tugeze mu cyiciro cy'umugore cyangwa umugabo. Uyu mugabo utishimye mu rwego rw'imibonano mpuzabitsina wubatse, iyo umugore utishimanye n'uwo mwashakanye muri ubwo buryo, ni ikibazo. Nta mahoro abaho. Iyo amahoro atariho mu rugo, n'abana ntibagira amahoro. Icyo wowe udafite ntushaka kugiha undi. Kandi mwibuke neza ko icyo kintu nicyo kiduhuza. Mwibuke neza Imana imaze kurema umugabo, yabonye atishimye iramusinziriza, ngo agiye gukanguka abona ikintu cyamushimishije, ariko ibintu byamushimishije ni bya bindi atagiraga. Noneho umugabo, Imana isaba umugabo gukunda umugore, umugore nawe imusaba kumugandukira. Hagati yacu yo nta rukundo ku mugabo, umugore ntiyishima. Iyo umugore natagandukiye umugabo ntiyishima. Ariko mu rwego rw'imibonano mpuzabitsina, iyo bigenze neza, buri muntu ababarira undi. Nta nubwo iyo mijinya ikomeza. Imijinya myinshi irava hehe? Irava kuri za masiba apfa y'uturemangingo tutazi. Ukagera mu buriri ukegera umugabo wawe ntugire aho umwumvira, umugabo ntagira aho kumvira. Wa mujinya ukaba ugihari mu bwonko bwawe, uwanjye ukaba ugihari. Niyo mpamvu rero usanga kubabarirana kutagihari, urukundo rutagihari, kuganduka kutagihari, ukumva pe nta n'ikibazo ufite n'umugabo wawe, ariko icyo gice kikanga. Ugasanga rero umwe atizera undi, ni ibibazo, aratekereza byinshi. Kuri iyi saha rero umuntu neza amatwi, ngiye kuganiriza uburyo umubiri wawe, iyo ni indication ya mbere. Niba wumva wowe wegeranye n'umugabo wawe ntumushake, niba wumva wegeranye n'umugore wawe ntumushake, niba umugore wawe yakurakaje mu gitondo n'ijoro umujinya ukaba ukiri mu buriri, niba umugabo yakurakaje ukaba ukiri mu buriri, menya ko hari hormones zashize muri wowe, hari uturemangingo twashize muri wowe. Kuri iyi saha rero ugomba kugarura, ugomba kurinda, ugomba kubungabunga, ugomba gusigasira, kugira ngo tugire ubuzima bwiza, tugire urukundo rwiza. Noneho n'abana bacu dukundane nabo tubahe uburere bwiza, kubera ko natwe tumerewe neza, twishimye. Kandi ikindi, twirinde n'indwara zitandukanye, kuko ziriya ndwara zose zirava kuri twa turemangingo dufite ikibazo. Ariko kuri iyi saha umuntu ntaba abizi, n'ubizi ntazi uko abikora. Hano rero batugira inama ikintu cyitwa antioxidant. Ikintu cyangiza uturemangingo twacu ni oxidant, ariko ikidusana ni antioxidant. Cyane ziva mu byo turya, ariko ikintu cyo kunywa amazi ntayawe ku giti cyawe. World Health Organization ivuga litiro 2 kugeza kuri 2.5 umugore kuzinywa mu bice bigiye bitandukanye, ntuzinywere icyarimwe. Umugabo ni litiro 2.5 kugeza kuri 3. Ibyo ni ibyawe, wa mwuka umweka ni uwawe. Kuri iyi saha rero ngiye kuvuga ikintu cyo bita ibiryo, cyane kandi twibande kuri bya bindi birinda umubiri. Ibiryo rero isahane yawe ugiye kurya igombe kuba 1/2 kiriho imbuto n'imboga rwatsi, 1/3 kigirwe n'ibyongera imbaraga, 1/3 kindi kigirwe n'ibyubaka umubiri. Ibi bintu byose rero handi nababwiye ngo tugeze ku cyo bita diet. Iyi ni diet mureba. Izi mbuto mbuga murero, ibijumba, ibishyimbo, imyumbati, inkoko, amagi, amafi, ibyo tubyita ngo ni diet. Ariko iyo umaze kubirya mu kanwa, habaho ikintu cyo bita digestion, igogorwa. Wamara igogorwa rirangiye, habaho absorption.
za ntungamubiri utabonesha ijisho zigaca mu mara mato. Absorption yarangira hakabaho ikintu cyo bita assimilation, uko mbese biri bukoreshwe mu mubiri. Hakabaho elimination, kuvuga ngo noneho ibidakenewe birabikwa mu mwijima. Akenshi rero turya diet ariko ntitugire nutrients. Nutrients ni za ntungamubiri zica mu mara mato. Ibi iyo umaze kubirya bivamo icyitwa protein utabonesha ijisho, havamo icyitwa minerals utabonesha ijisho, havamo vitamins utabonesha ijisho. Vitamine A ntiwayibona, calcium ntago wayibona. Ibi byose rero nk'uko utabona karimangingo kawe twahereho, nk'uko utabona yasibo yawe, yasibo yawe ikurimo, ibitunga ntabyo ntubibona. Ni ibivuye muri ibi nyuma y'igogorwa. Akenshi abenshi bibeshya kurya gutya akagira ngo yagaburiye umubiri we, ariko umubiri wawe ibyo wariye ibizawutunga bizaca mu mara mato igogorwa rirangiye. Ariko si ibi bintu wariye mu kanwa byonyine amacanshwa arahagije, thyroid gland mu mihogo yasutse yabobeje, mu gifu cyawe imisemburo irahagije, amasida arimo arahagije. Ese umwijima wawe indurwe wasutse irahagije, urwagashya insulini yasutse irahagije, pancreatic juice irahagije. Noneho nyuma y'ibyo byose igogorwa ryawe iyo rigenze neza niho ibijya gutunga umubiri wawe bica. Ariko iki ni ikigo n'ubushakashatsi bwakozwe na RBS mu Rwanda muri 2008. Ni ubushakashatsi bwakorewe kuri 5,491,789 abantu bangana gutyo. Bakoze ubushakashatsi bw'izi ndwara mureba hano: imisonga, malaria, inzoka cyangwa se za mibe, ibyo bita rubagimpande ari byo mitsi n'ibindi. Ariko baje gusanga ikintu cyitwa gastritis, ikibazo cy'amara, cyatwaye 34 n'igice kimwe ku ijana. Mwibaze nawe, buri muntu wese basanze afite iki kibazo. Abenshi buri muntu wese yari afite iki kibazo. Kubera iki? Igogorwa ryawe iyo ritagenze neza ntabwo absorption iba nziza ya za ntungamubiri, kandi amara yawe mato ni 7 n'igice ariko mu nda arizinze. So ibijya gutunga umubiri bica mu nguni yazo bita villi, amara yameze nk'intoki. Noneho rero basanze yuko izi ndwara nyinshi tuzifite. Iyo tuvuze gastritis ni ukuvuga ngo harimo ibyo by'ibifu, ibirungurira, gutumba, kurya ibintu ntibigushiremo, constipation, urumva kutamererwa neza. Hari rero ibimenyetso byerekana yuko mu mubiri wawe amara yawe atameze neza, adasukuye. Iki ni ikigo cy'Abongereza cyitwa Royal Society of Medicine cyashyize ahagaragara ubushakashatsi bwabyo buvuga ngo date colony niho impfu zihera. Ni ukubera iki? Cyambere amara yawe mato niba zibye ibitunga umubiri biraca hehe. Icya kabiri, amanini niba utituma neza niho ya myanda iza yongera itwika, byongera bikaba absorbed mu mara mato byongera bigaruka. Iyo ufite rero ibi bimenyetso bikurikira: icyambere, ujye umenya ko ufite ikibazo mu mubiri wawe. Umuntu nyumva ugomba gusukura umubiri wawe, produit turi bukwereke uzitabire kuzikoresha. Niba ugira constipation ni ukuvuga ubundi wakabaye urya nyuma y'amasaha 2 ukituma, ariko nibura bibaye biki cyane 2 ku munsi, kandi nabwo wajya muri toilet ntiwicare ngo wikanire, ukicara hakabaho ubutumwa bugenda bujya kuri hypothalamus, nayo igakubita kuri pituitary gland, bikaba ngo itume, bikaza neza utikaniriye. Kandi noneho byaza bikaza mu Kinyarwanda mbare kubivuga bavuga ngo umubyimbe, mbese bifashe neza bidacikagurika, utikanira, udahurungura, udakora ibiki. Aho biba byerekana yuko amara yawe ari meza cyane. None ikindi, iyo ufite diare nabwo amara yawe aba yanduye. Iyo ugira umutwe udakira, hypertension, za hypertension, diabetes, imitima, umwijima, asima, kubabara mu ngingo, kurya ibyo kurya ntibigushire mu nda, za kansa, ikibazo cy'imitsi, cy'amagufwa, za rubagimpande niko tuzita, ibirungurira, kugira umunaniro utirutse, guhorana ibintu by'inkorora n'ibicurane bidashira. Ibi byose byerekana ko amara yawe yanduye, umubiri wawe ukeneye gusukurwa. Dukomeze James.
tukomeze. Aha, arakoze cyane James. Aya ni amara yacu aba yanduye. Amara yawe iyo ari meza aba asukuye kuriya, ariko iyo yanduye akajyamo imyanda igenda, ni nko kubona amasa ajya ahantu hakaza n'ibishorobwa, ugasanga hari ibishoro, hari ibintu by'ibikoko bitandukanye. Natwe rero iyi myanda iyo ikurimo idasohoka uko bikwiriye, iragenda n'ivamo za bagitiriya mbi, n'ivamo za vayirasi, n'ivamo za fango. Ntabwo ariko akenshi tuba tubizi, muntu unyumva bitega amatwi. Hano rero hari ya mara yawe uyazuminze ngayo, urabona hasi hano arimo imitsi. Iyo igogorwa rigenze neza, reka mbabwire igogorwa ndibagereranyije, yenda bamwe bakuru nkanjye cyangwa babaye mu cyaro, hari ukwenga ibitoki bashyizemo ibyatsi mu muvure n'ibitoki byahiye. Iyo igogorwa iyo byagenze neza, umutobe utandukana n'ibikatsi, ariko iyo bitagenze neza biba bifatanye, byatemye niko babyita. Natwe rero igogorwa iyo ritagenze neza bigera mu mara mato byihirika, ugasanga bisohokeye mu mara manini. Ariko iyo ryagenze neza bica mu mara matoya bikajya mu mitsi, mu maraso. Hari igihe rero bijyamo ari byinshi, byamara kugeraho nyine umwijima ukabika, ukora nk'ikigega cyacu cy'umubiri. Noneho urongeye kubabwira kuri izi products nziza cyane zisukura umubiri wacu. Ngiye gutangira kuri aloe vera gel. Komeza slide James. Hello. Subira inyuma kamvuge kuri aloe vera gel, ntarajya kuri B Propolis. Twamaze kumva rero hari ibice bitanu bituma umubiri wawe ubaho neza. Hari ikintu cyo bita diet, kwa kurya mu kanwa. Hari digestion, igogorwa. Hari absorption, iyakirwa ry'intungamubiri. Hari assimilation, uko umubiri ubikoresheje byabaye absorbed, ariko no bigeze mu maraso, byahindutse amaraso. Hano no hakabaho elimination. Elimination ukuvuga ngo ibidakoreshejwe n'umubiri bikwa mu mwijima. Noneho rero iyi aloe vera gel yinyweye, cyambere ni umushongi w'igikakarubamba. Umushongi w'igikakarubamba, igikakarubamba gifite ubwoko burenze 200, ariko hari ubwo bita true aloe vera, ni ubwoko bune. Muri ubu bwoko bune rero dufite yitwa arobabadens, n'ikigenza muri zo. Ifite intungamubiri zirenze 75% umubiri wawe ukeneye. Ifite imisemburo 18 itandukanye, ifite imyunyugugu 22, ifite n'amavitamine atandukanye 12 umubiri wawe ukeneye. Ariko noneho si ibyo byonyine, ifite n'ibyo bita fibers, ibintu bishobora gutumbika bya bikatsi byawe cyangwa gufasha amabakteriya meza kuvuka. Noneho Imana ukuntu yaremye kiriya gikakarubamba dukoresha, umushongi wacyo w'imbere na alkaline cyangwa alkaline. Muri science baravuga ngo alkaline ni neutralizing acid. Uwo mushongi wacyo cyangwa icyo gikakarubamba gihingwa forever living product, ari ubukombe muri cyo kuri 80% ku isi, gihingwa no mu butayu, ariko cyerera imyaka 5. Mu myaka hagati nako yine n'itanu icyo gishongi kiba kimaze gukura. Cya gishishwa cy'inyuma na acide kivanwaho, wa mushongi w'imbere niwe wagushyira muri aka kabido ureba. Uyu mushongi unyweye ugukorera ibintu 5 by'ingenzi. Icyambere ura penetratinga, urinjira kugeza ku ruhu rwe rwa 7, kuko impo zacu ziragerekeranyije. N'amavuta urimo iyo yasize arinjira ku ruhu rwe rwa 7. Iyo unyweye rero uhera mu kanwa ukamanuka muri cya gifu, ukamanuka muri za organiza, ukagenda usukura, wagera mu mara matoya ukaneutralizinga acid zirimo kugira ngo absorption igende neza. Wagera mu mara manini ugafasha amabakteriya meza kuvuka cyangwa no gutumbika bya bikatsi ukituma neza. Uyu mushongiro ni ingenzi, ndawubakumbuje. Iyo ufite ikibazo cy'amara cyangwa wenda no kwirinda, kuko produits zacu zikora mu buryo bubiri, zirakingira cyangwa zigasana. Iyo ushaka rero kurinda umubiri wawe, ukarinda y'amara yawe, nibura ufata akadomora mililitiro 1 mu gitondo cya kare ukibyuka mu isaha. Mu ndasa usomaho ni ibirahure 4, nyuma y'iminota 15 ugasomaho mu isaha ubukarangije, ugahagaraho iminota 20, ukanywa amazi litiro 2 zirimo indimu, amazi ashyushye masaha 2 akurikiranye. Muntu wanjye ujya kumva mbese uraviduye, wikoreye vidanje, usukuye ayo mara yawe. Iyo unyweye rero ukumva bidashizeyo, tukongera akandi ukanywa umunsi wose cyangwa 2 kugeza igihe amara yawe yasukurira.
kugira ngo ibyo uzajya urya umubiri ubyakire. Iyi aloe vera ni nziza cyane kuri buri muntu uwo ari we wese. Ikindi cya kabiri ikora, iragenda igasana ya maserire, kuko ni antioxidant, ifite electrons menshi, iragenda ikagaruho ya maserire kuri ya seri yawe yarabaye free radical yatakaje electrons, ikongera ikisana. Ikindi ikora, ifasha ayandi maserire kuvuka no kwibyara ari mazima. Hanyuma ikindi rero, ikaneutralizinga acide mu mubiri wawe, ikora neutralization. Muri science ngira ngo murabyumva cyane abayize, cyangwa namwe murabyumva, ica imbaraga cya kintu cyose kijya kwica ka karemangingo kawe, yasibo yawe, ikavuga ngo stop. Tukagira rero iyi products yindi nziza cyane nayo yitwa Actic Sea Omega 3. Wumvishije ubu tuvuye kuri cyane, iragufasha kuri digestive system, kwigogorwa. Ariko noneho rero za ntungamubiri zimaze guca muri ya mara matoya, zigiye mu mitsi. Ikibazo tugira ni iki rero, ya myanda uko iri mu mitsi, bya binure bibi niko bigenda bizunguruka mu mutsi. Umutsi wawe umeze nk'itiyo y'amazi, amazi acamo ukabona ni meza, ariko iyo urungurutse muri ya tiyo isanga ihomye. Uko ya myanda iguma icamo, niko ya tiyo yawe igenda ihoma ikaba ntoya. Hariya hasi murabibona akenge gasigaye, niho imitima iva, niho pressure ziva, umutima watera amaraso akagaruka. Kandi ya mitsi zibye, mwibuke niba uri umutsi uzibye, amaraso acamo niyo ajya gutunga twa turemangingo twawe. Ntabwo twigeze twimuka, souffrance ikaza ku mubiri wawe, ku turemangingo twawe nubimenye. Abashakashatsi rero bakoreye ubushakashatsi mu bantu bitwa Eskimos, abantu batuye muri biriya birwa biba mu nyanja zikonje muri Arctic Sea. Basanga baramba cyane kandi barya inyama nyinshi, ntibarwara imitima, nta na pressure. Baze gusanga rero ibanga riri muri ariya mafi yitwa za salmoni, aba muri ziriya nyanja. Mu mavuta, hari amavuta aba mu mpu z'ayo mafi. Noneho iyo akugeze mu mubiri, akora reaction ku bad cholesterol zidakenewe mu mubiri, especially izo cholesterol ziri mu mitsi yawe. Bad cholesterol twese turazigira ntizadushiramo, ariko izamaze kuba blocked, izamaze kuba yipti mu mutsi wawe ni mbi cyane. Aya mavuta y'aya mafi rero, iyo amaze kugera muri iriya mitsi yawe, aragenda agakora neutralization, akabishongesha, byamara gusonga wa mutsi wawe ukongera ukaba muzima. Niko Imana yayaremye. Abantu benshi baravuga bati produit zanyu zirahenda, Actic Sea irahenze, ariko utuntu tunini bagukorera. Njyewe naragiye ndavuga reka nshaka salmon fish nyirye. Nageze muri Kigali Heights, niwe nayisanze muri Kigali. Nyisanga ikiro kiragura ibihumbi 40 byacu, just one, ikiro kimwe. Ariko ibaze we hano wamira tunini tubiri ugasa nkaho uriye yafi mu biryo byawe. Aha rero bagushiriramo uburyo ibikwa, bavangamo na olive oil, kimwe kigafasha ikindi kumara igihe runaka kidapfuye. Uriya mushongi wacu n'udukatsi tw'indimu kuri aloe vera 97% n'udukatsi tujyamo tw'indimu, tuyifasha kumara imyaka 5 idapfuye. Ariko nta bintu biri synthetic cyangwa biri sensitize byakorewe muri laboratoire bijya muri products zacu. Uburyo zibikwamo nene bagiye kubibabwira, cyangwa se zimara igihe kirekire. Ni nkuko kera bafataga urwagwa bagashyira mu kigage, cyangwa bafataga ubuki bagashyira mu kigage cyangwa urwagwa bikaba intangaza cyangwa inturire, bikamara igihe runaka. Natwe rero produits zacu niko zimeze. Abanyumva mu ntega amatwi neza mu byumve ko nta byica ubuziranenge burimo. So iyo omega 3 rero yimwe iragufasha cyane no wa mutima wawe gutwara neza, gutera ya maraso yose, imitsi yawe gutembereza za ntungamubiri kugera ku bwonko bukore komande, umubiri wawe wose ukore neza. Ariko si icyo cyonyine ikora, ahubwo ifasha n'ubwenge. Umuntu ufite umwana udakora neza mu ishuri, umuntu ufite wirirwa akora nimugoroba akiga, umuntu ufite akazi kari bize, aya mavuta y'amafi ni meza cyane ku bwonko bwacu, cyane ku maseri yagize ubwonko bwacu. Kera bajyaga baha abana amavuta y'amafi ngo bagire ubwenge mu ishuri, ariko ntitukibikora. Ikindi aya mavuta agarura liquide synoviale, agarura aya mavuta y'urugingo ku bantu bakunda kugira ibibazo by'imitsi, ariko ni byiza kubyirinda. Inkangi sinunamaga, sinasasaga, sinakoraga iki, nari narashize, urumva. Ariko aya mavuta ni meza cyane, akora ibintu byinshi pe. Hanyuma dukomeze ku yindi produit yitwa Vitalizer Women. Aha, abagore mu nyumva, abakobwa muri hano mu nyumva, kuko twese imyaka irengeje 18 iyi Vitalizer Women twayifata.
Vitalizer women ni ukuvuga ngo ni intungamubiri ziri extracted cyangwa bakura mu mbuto zitandukanye cyane ibyo bita pomegranate, zifitemo vitamini nyinshi, amaproteine menshi, imyunyungugu myinshi, ifasha cyane cyane kuri za ngingo zacu z'imyibarukiro, za ngingo mfite umugabo atagira, za ngingo duhuriyeho mu bwonko. Iyi niyo ifasha ya sisitemu y'imvubura isana uturemangingo tugize ya sisitemu y'imvubura, za glande zawe zikavubura ya misemburo zigahera mu bwonko. Hahandi ugira umujinya ntuwukomeze, hahandi igihe kigera cyo gukora imibonano mpuzabitsina umubiri wawe ukumva uri tayari, hahandi ugera mu rugo ntugera nayo umunaniro ukumva uriwe. Ifasha cyane ku bintu byitwa stress. Abagore tugira ibintu byinshi, buri ku kazi bakakubwira ngo umwana ararembye, ibinini arabirutse, amata arapfuye, ibiki. Izi vitamini iyo uzikoresha mwa badamu banyumvamo, ikintu gifata uko gikwiriye, ka kantu ntabwo kaza muri wowe. Ikindi cya kabiri, ibyo bibazo uhura nabyo, ugera mu rugo wubatse ukagira uko ubijira ko umubiri wawe igihe iyo kigeze ibyo bindi biba bigiye iruhande, igihe kigakoreshwa nk'uko cyagenewe. Ikindi, bya bintu bya menopause ni ngo menopause mwabagabo mwe muretse oya, iyo ukoresha Vitalizer ukomeza uriwe, hormone zikagenda zishira ziringaniye, nta mpamvu yo kugira ngo ube wumva utakiri uriwe. Bya bintu byo kubira ibyuya, bya bintu byo kumva washize, ingingo zashize woya. Ikindi cya kabiri, urwungano rw'inkari. Abantu benshi tugiye dukura usanga hari ikibazo, inkari ziza ntube washobora kuyifunga wenda kwihagarika, yenda hari ibyo urimo oya, kumva nyine zirahita ziza uko zishaka. Ikindi ni ibyo kurya bigufasha kuba wagira uruhu rwiza, umusatsi mwiza, inzara nziza. Ikindi, guhora utoshye, kutagira umushiha, kutayeneriva. Ntabwo rwose izi ndabakumbuje rwose, izi vitamini ni nziza cyane. Tugifite inde yitwa maritimaka, abenshi basigaye bita ngo ni mazimaka. Iyi maritimaka ni igiti kizwi mu bwoko bw'abaperu muri South America, mu majyepfo y'Amerika, nabo bita inkasi mu Buhinde. Iki giti baragikoreshaga cyane, bakagirya, umuntu akagira ingufu, agahora mbese igihe iyo kigeze cy'imibonano mpuzabitsina, ni ukuvuga ngo uratandukanye ibikurakaza n'ibikubabaza n'ibyo wiriwemo, ahubwo iki gihe kirageze nacyo gikoreshwe. Akenshi rero turabihuza kubera za hormone zacu zifite ibibazo. Iyi maritimaka rero, izi ntungamubiri ziri muri iki giti, ziri muri iki kimera Imana yaremye, zo zifasha kugenda direct gusa na hypothalamus na pituitary gland cyane, byongera blood supply, byongera intungamubiri cyane ku bwonko bwawe, kugira ngo ubwonko bwawe bujye bufata ibyemezo, ubwonko bwawe bumenye gutandukanya ibintu n'ibindi, byo kuvangavanga ibintu, ubwonko bwawe bwe kunanirwa, ubwonko bwawe bufashe gukora komande ya za glande. Mwumvishe Vitalizer ni ibintu bihuza, ariko Vitalizer iragenda cyane ifashe production ya hormones, ariko iyi maritimaka iragenda ifashe za glande nini zishinzwe kubyara ya mahormone agiye gutwara ubutumwa. Iyi rero maritimaka ni nziza cyane, niyo uyikoresha igufasha rwose kumva umeze neza mu mubiri, igufasha kutarwara iyo migongo, igufasha kutagira imishiha, kutazinga iminya mu gahanga. Iyi rero ni kuri bose, ku mugabo n'umugore. Dukomeze. Hari indi rero yitwa royogeri. Abagabo bashaka kuvuga bati se noneho ko twumvisha abagore gusa, hari n'iyanyu yitwa Vitalizer men, ntayo dufite ubu ngubu, ariko iyitwa royogeri ikubiyemo Vitalizer men, igakubiramo ibintu byinshi ku buryo twese tuyikoresha. Royogeri, aka kantu mureba mwa bantu mwe ni ingenzi, n'ubuki bukoreshwa n'umwamikazi w'inzuki mu mutiba. Umwamikazi w'inzuki aguruka inshuro 1000 kurusha ziriya zindi, kandi azirusha kuremera. Umwamikazi w'inzuki aramba imyaka 6 zimurinda ziramba amezi 3. Umwamikazi w'inzuki atera amagi 3000 ku munsi. Mutekereze. Abashakashatsi baravuze batari kusuye umwamikazi agizwe n'iki kimukoze gutandukanya n'izindi nzuki.
basanze yuko akoresha ubuki izindi nzuki ziba zataye zikabanza kubuyungururira mu mubiri yazo zikakuramo toxins zose zarangiza zikabunya umwamikazi akabukoresha. ubu buki rero umwe akagira imana mwe bufite vitamini B complex nyinshi umubiri wawe nanjye ukeneye, ufite vitamini C nyinshi, imyunyungugu myinshi, ariko cyane cyane kubyitwa ububobere cyangwa ubuhehere bw'imibiri yacu. buriya n'abagabo mu mbabarire abantu benshi bajya bavuga ngo ba Mukagatare, ubundi ukoresha ububuki n'umugore ari Mukagatare ntago wabimenya kuko bufasha cyane kuri prostate gland yawe. Prostate gland yawe ni urugingo ruri munsi y'uruhago umugabo agira tutagira, rukora akazi gakomeye cyane igihe cy'imibonano mpuzabitsina, kuko urwo rugingo rusuka ururenda ruri kararesi rudafite ibara cyagiye cy'umugabo ashaka gukora imibonano mpuzabitsina. rurenda akamaro karwo ni ukuneutralizing acide yo mu nkari y'inkari, kuko aho intanga bica ni naho inkari zica, kandi inkari ziri acidic, ziba zifite acide. noneho rwa rurenda ruranongera rukagenda rukaneutralizinga ya acide mu myanya y'ibanga y'umugore, kuko naho haba harimo acide kandi rukahahehereza. ariko sometimes usanga umugabo kubera stress nyinshi, kubera ya mirire mibi, kubera bya bindi bihora bimucanga, yumva afite ubushake ariko rwa rurenda rukaba ari ruke, ku buryo iyo agiye gukora imibonano mpuzabitsina asanga yenda n'umugore nawe kuko aba atiteguye cyangwa nawe homoni zize zifite ikibazo, yakabaye rwa rurenda rumufasha kugira ngo ruhahereze, ahubwo ugasanga nyine naho ntabwo habobereye. iyo umugabo rero akoresha Royal Jelly Multimarker iriya omega 3 ndakurahiye, uba wumva umerewe neza cyane, icyo gice uba ugifashije. noneho icyo gice noneho kigasuka ururenda rw'umweru. rwa rurenda rw'umweru nirwo ruporoteja intangangabo, aho bavuga ngo umugabo ararangije. burya rurenda tureba ntabwo ari intangurora. intanga ntabwo uyibonesha amaso, ahubwo ni igifubitse intanga kugeza igera ku ntangangore. urumva abenshi rero usanga no kubyara ari ibibazo, bakavuga ngo umugabo yenda sperm zize ziri hasi ngo ntiziboneka, ariko zishobora kuba zinahari ariko zapfiriye muri ya nzira hahandi zisohokera kugira ngo bazirore hari nkeya zitanaje. ariko iyo ukoresha izi produits zacu ububobere bwawe cyangwa uburumbuke bwe nk'umugabo buriyongera. n'abagore benshi usanga ananirwa kubyara kubera iki? acide ni nyinshi cyangwa intanga izamukira kugira ngo izahure n'ingabo, naho hari ikibazo imitsi irazibye. izi produits zacu ni igitangaza cyane, iyo uzikoresha ziragufasha cyane. Royal si ikikora rero cyonyine, Royal ni ikintu na anti stress, baravuga ngo ni anti stress anti aging. buriya n'abantuza ba Oprah, ba Joyce Meyer, ba Queen Elizabeth babakuru ubuki. ubuki ni igitangaza cyane, bubungabunga cyane uturemangingo twacu, cyagiye dutakaje electrons tugiye kwiba utundi. urogera bifite izo electrons kavuga ngo stop, dore ndaguhaye subirayo genda utuze. ni produit nziza cyane rero. dukomeze. hanyuma dufite indi yitwa Naturemin. ubundi imibiri yacu mwumvishije yuko tugomba kugira vitamins, minerals and amino acid. noneho amino acid ntabwo itandukanye ubundi na protein. protein iyigogorwa rirangiye iba acid amine cyangwa amino acid, ni imisemburo irakwa ivuye mu byo turya. niyo kandi twayegeranya niyo activating cyangwa ifasha n'iriya yindi y'umubiri wibyarira. noneho rero burya iyo ufite imyunyungugu mikeya mu mubiri wawe, n'abaganga barabizi, baravuga ngo ni insufficient of minerals. nicyo gituma abantu barwara imyunyungugu mike, kuko imyunyungugu niyo ifasha amagufa kubyara amaraso, kandi ya maraso niyo yivanga na za ntungamubiri twariye ikazitembereza ku mubiri wawe wose. imyunyungugu mu mubiri wawe ihagije niyo ifasha n'amavitamini gukoreshwa mu mubiri wawe. Forever Living product yagukoreye icyo bita Naturemin. Naturemin it's multi minerals, murimo murazibona, ifite minerals nyinshi cyane umubiri wawe ukeneye. urabona zinc, ifite na vitamin D. buriya minerals, muri minerals zacu harimo na vitamin D na za calcium n'iyindi myunyungugu myinshi. buriya ubwonko bwawe ibyo kurya urya calcium ushyira mu nda 40% ikoreshwa n'agace k'ubwonko gusa.
akenshi abantu bagira amastress menshi niyo gituma barwara imigongo, amadisika avunguka, barwara ingingo kubera ko ubwonko iyo bubuze imyunyungugu iyo bukora cyane bujya butuma ubutumwa bugakura imyunyungugu mu igufwa ryawe. Ya myunyungugu ibaye mikeya igufwa rikuka mu rugingo, akabaho gukubana, liquide synoviale igashira, cartilage igashira. Ariko iyo ukoresha nature mine, ugakoresha iyi myunyungugu yacu iri muri nature mine, ni multiminerals, iragufasha kugaburira ingingo zawe zose, cyane cyane ya magufwa yawe kugira ngo ashobore kubyara amaraso. Iyi myunyungugu iri muri nature mine ifasha cyane kurwagashya kuri pancreas yawe, ku bantu bafite ibibazo bya diabete cyangwa kuyirinda irafasha cyane. Kandi mwumvisha urwagashya ko ari ikintu gikomeye cyane, ari kijyana imisemburo ifasha amaserire gukoresha amasukari, amavitamine, amaproteine ndetse n'ibinure. Rero ni ikintu gikomeye cyane. Products dufite products zirenze 200, ni nyinshi cyane. Hakuri uyu munsi twabateganyirije izi ngizi. Ni muri aka kanya rero nagira ngo unteze amatwi mba nkubwiyeho bikeya. Umuntu wagutumiye nyine uramwegera kugura ibindi birenzeho. Dufite za website, dufite ibintu byinshi aho wabirebera. Ariko muri aka kanya nagira ngo twakire umutangabuhamya, ariko nanjye ubuhamya bwanjye nabonye sinzi James niba yawuzanye. Nagize ikibazo cy'umugongo igihe kirekire muri 2000 na ya foto mwabonye ntangiriraho, nari mfite ikibazo cy'umugongo bikomeye cyane. Ariko nakoresheje izi products, nenda kujya mu Buhinde kumbaga, basabye 20,000 nzamara amezi 6, kuko hari igufa ryanjye ry'ikibero ryari ryaravungutse n'amadisike nyuma imyobo nk'itatu. Ariko noneho mbona ubufasha yuko leta izanyishyurira medication, ariko ubwo nari ngishakisha ayandi 10,000 by'umuntu tuzajyana hoteli, ibintu nk'ibyo. Nyiri aho rero nanjye umuvandimwe ngira inama zo gukoresha supplement. Narazikoresheje mwa bantu mwe, ntabwo najyaga nunama, sinasasaga, umugongo wari waranyishe, mba ku miti narashize, ngira constipation zidashira, ngira ibintu by'ibibazo bya pre-diabetes kubera ko naryaga ibintu isukari kazamuka, naba ngize pressure igakubita ndimwe nkakatangawizi nanguki, mbese ubuzima bwanjye ntabwo bwari bwiza. Nahoraga nirinda kurya, ugasanga abo ntunze bandusha kurya, ngera mu rugo ngasanga ari si ibyo ngura nge nari bubirye. Kari agahinda gakomeye cyane. Ariko nakoresheje izi supplements mwa bantu mwe, mu mezi 4 navuye ku miti yose nari mazeho hafi imyaka 5. Urumva? Noneho nanjye ntangiraho kuziyoboka, kuzibwira abantu. Mu mezi 6 nari maze gukira. Izi products zacu ni nziza cyane, zibungabunga ubuzima bwawe, zikagufasha kongera kuba muzima, ukazifashisha n'abandi ukishima cyane. Ubwo rero ni muri aka kanya numva nahinira ahangaha tukakira umuntu dufite ugiye kudutangira ubuhamya. Ni umuntu twizera. Abatumirwa bacu mwese ababatumiye bafite inkuru nyinshi, bafite icyo bavuga kuri products, ntabwo twabivugira icyarimwe. Uyu munsi twahisemo umuntu nge bahisemo gukora presentation, hari undi we twahisemo kubaha ubuhamya kandi w'inyangamugayo, utabeshya, wakoresheje produits ziramufasha, akaba akorana natwe full time. Ni umuntu wize cyane, ni umuntu wakoze imirimo itandukanye, ni umuntu ndetse ufasha benshi ku buhamya bwe kugira ngo abantu bafate icyemezo cyo gukoresha izi produits, bafashe n'icyemezo cyo kuba baza tukanakorana ababishaka. Muri aka kanya rero reka twakire Professeur Nsanzabiga Eugene, nawe atugezeho ubuhamya bwe. Murakoze cyane. Murakoze Allen, niba munyumva. Turakumva, urakoze cyane. Okay, muranyumva neza. Umva Prof. Nsanzabiga Eugene nk'uko babivuze, abantu nubatse, mfite abana 2, mfite imyaka kwa gatandatu, tuzuza imyaka 62, no ngo ntabwo nkuze cyane, ariko nanone ndi mutoya cyane. Nkaba naramaze imyaka 35 nkora muri kaminuza zitandukanye. Nahereye muri UNL, zakwisanga muri Kenya, nyuma yaho nigisha muri Grand Seminary, gafasha no mu bindi bigo bijyanye n'amasomo, kiste cyangwa se
nagize n'amahirwe yo gukora mu byerekeranye n'iterambere ryaba mu Bufaransa, hari umuryango mpuzamahanga twashinze witwaga Militaire Afrique Solidarité, ariko wenda reka kane kubitindaho. Muri make imyaka 35 y'akazi, ariko yaje kuviramo ibibazo bikomeye cyane. Kubera iki? Bya bindi bakomeje kubabwira bya stress iturutse ku iki. Ndangije doctora muri 1988 mu Bufaransa, ndamanutse nanagiye n'ubundi mwarimu muri kaminuza, ndamanutse muri kaminuza y'u Rwanda, ariko ubwo 89 intambara birakubise. Abantu bari muri iki gihugu n'abandi mwarakurikiranaga wenda batari muri iki gihugu, ibintu byarivanze bigira ubwo umuntu ajya ahora yibaza ati ejo nzaramuka, cyane cyane ko amoko, uturere, amashyaka, inzangano zisanzwe byari byarivanze, basanga umuntu wese yishisha undi. Noneho bikagira ubwo abantu bamwe bahora bahangayitse, bya bibazo bahoze bavuga, ibibazo bitagira ibisubizo, guhora wibaza niba ejo uzaba uriho. Kandi buriya nk'uko babikomeje kubasobanurira, kimwe mu bintu bituma stress iba ikintu kibi, nubwo stress nkeya nta kitwaye, kuko banavuga ko ari ituma umuntu aba active, ntabe ikinyeteri mu bikorwa, mu bitekerezo, ntiyikurure. Ariko imaze itangiye kumara igihe ikaba nyinshi, bitangira ku bibazo birebire. Nk'ubwo iyi ngaruka ya mbere yambayeho, muri zimwe mu ngaruka za stress ni ukubyibuha cyane. Muri 1993-94 nari umuntu umeze nk'izeru, abanzi ndi umuntu mugufiya, narabaye nk'izeru. Kubera iki? Stress yaratumye mbyibuha cyane. Abantu benshi bakunze kubyibazaho, ariko wenda nyuma yaho nshobora waza kwikenaza kumusobanura icyo bita cycle cerveau hypothalamus glande pituitaire cyangwa se hypophyse bakomeje kubabwira, na glande surrénale. Iyo cycle idakora neza birangira stress guteye kubyibuha. Nicyo cyambayeho 1993-94, maze kuba rwose nk'izeru. Ubwo noneho stress igenda niyongera, kubera ko muri bya bihe byakurikiyeho noneho yakomeje kuba nyinshi cyane, bigira ubwo noneho muri za 1998 ya obesity na developé, ni ukuvuga ngo wa mubyibuho ukabije yari imaze kuntera hypertension yo ku rwego rwo hejuru. Ubwo bigeze muri za 2000 nari natangiye kwigisha muri kiye, 1999 natangiye kwigisha muri kiye, ikomeza kwiyongera. Ariko noneho ubwo mba natangiye no gufata n'imiti ya hypertension. Ariko noneho ya stress yatumye mbyibuha yawe iza kwiyongera nayo ubwayo. Kubera iki? Nari ntangiranye n'ikigo gishyashya, ibintu byose bigomba gutekerezwa, nta na kimwe gihari, amakomisiyo ya buri munsi gutyo. Kubera ko mu barimu 6 bakiye, ko twatangiye turi 6, ni njye ufite doctora njyenyine. Ikintu cyitwa komisiyo cyose nsanzabiga, ugasanga nka buri munsi hariho nk'amakomisiyo nka 3 bashyizeho kwiga ibintu. Uvuga ngo buri munsi nkaba ngomba gutegura nk'amaraporo nka 3 ame nzatanga buke bwaho. Inyongerera cya kibazo noneho cya hypertension irazamuka cyane, uko stress yakomeje kwiyongera. Ubu nkabikubitana no gukora imirimo y'ubuyobozi, uko nabaye doyen igihe kirekire, nkabifatanya no kwigisha muri grand seminaire, n'ibindi bijyana no kubaka. Umuntu aba ashakisha ubuzima ngo arebe ko yagondagonda akanazabamo. Ibyo byose biragenda bituma ya hypertension yaturutse kuba umubyibuho ukabije, umubyibuho ukabije waturutse kuri ya stress itarigeze igabanuka, ahubwo yagiye yongera kurushaho. Byamviremo iki? Muri 2013 nagiye kubona mbona njimbye akaguru kaba nk'umupira, ntazi naho biturutse. nari ndyamye ngiye kumva numva ahantu harashyushye, harandya cyane, ntuhishuka, sanga ikirenge cyabaye nk'umupira. Ndavuga makeya, bukeye bwaho bati amakiro sima waravunitse wiga muri secondaire urabyibagirwa, none birakugarutse.
arabyemera bayishyiraho ukwezi n'igice. Sinzi niba James afite ayo mafoto aze kudufasha, ngira ngo yashyizeho. Murambona hariya mfite sima n'imbago. Iriya foto ikurikiyeho bari bamaze kuyikuraho basanga ikirenge kimaze ukwezi n'igice mu isima, nta kintu cyahindutseho. Noneho ahubwo kigenda kirushaho kuba nabi. Murabona iriya foto ya gatatu cyarabyimbaganye n'ibara ndetse ryarahindutse. Noneho hari ifoto yakurikiragaho ntangira ndetse rwose kumera nabi cyane, amaraso atakimanuka kuko ubu circulation yose yari yararindagiye kubera hypertension yarandenze. Abaganga baza kuvuga ko mfite ikibazo cya venous insufficiency. Noneho bigira ubwo sinzi niba James yabona ifoto yo muri 2015-2016 ngo muri iki kirenge ukuntu cyagezeho kikamera, kigira ubwo gisa nk'ikibora kubera iki nta maraso yarakimanuka. Amaraso yaramanukaga yagera hariya hasi ntiyongere kuzamuka kubera umutima wabaye watakaje ingufu zamuka cyangwa kare kasa aho ngaho, yari kasa aho ngaho oxygene nkeya, umubiri urahinduka umukara kuko ahantu hatakigira oxygene mu mubiri hahita hahinduka umukara. Noneho muri make rero biza kugenda gute, 2016 nshaka kujya mu Buhinde, banyatse 12 miliyoni 12 n'igice z'amanyarwanda, nsanga ntazo mfite. Noneho sinzi ukuntu naje guhura n'abantu abakolege, ndabona arimo abereka amafoto. Ndashaka iyi foto ya 2015-2016 ikirenge cyarabaye nk'umukara, rebe niba wayibona. Ariko na hariya murabona ko byari byarabaye bibi cyane. Noneho 2016 nyine nshaka kujya mu Buhinde, bankubise facture pro forma miliyoni 12 n'igice, nsanga ntayo mfite rwose. Siniteguye, mfite imodoka eshatu nshaka kugurisha wowe nibura imwe, ariko ngize ndavuga oya utazampendera no gusa reka ntegereze nzahizeyo niteguye wenda umwaka utaha muri 2017. nza guhura rero bagenzi banjye babiri twakoranaga, witwa Kayishema n'uwitwa Apollinaire. Umwe yari yararwaye diabete, undi yararwaye gute. tuza guhurira ahantu baza kumbwira ati ariko ubu mu make ibintu byo kujya mu Buhinde kutazi ko bizandatungana, wakwigerageza ziriya produits za Forever ko natwe batu. Ariko se ubundi ko ndeba mwambaye inkweto kandi mbaheruka muri kuri sandare kimwe nanjye na kamambiri, ko buri cyo ntabwira uko ahantu hose nahoraga nambaye kamambiri. Ariko noneho buri gitondo ubwo nabaga ngomba no gukwikira bya bisegisi byo kwa muganga bigira mu mavi. Ahantu hose ntemberana imisego cyangwa se tabure cyangwa se akameza ko kumanika amaguru. Mu ishuri nkigisha manitse amaguru, nicaye mu ntebe manitse amaguru mu yindi ntebe. Nigeze no kujya mu Burundi ngira ngo bushize yatanze ubwo buhamya, arabo byashekeje. Ngeze kujya mu nama mu Burundi ngenda muri bisi, ngomba gukodesha intebe kugira ngo ngende njyanye nteye amaguru umuntu uza mu madirishya ya bisi kugira ngo amaraso ajye amanuka par gravitation, kuko amaraso ntiyarakimanuka akizamura. Noneho nkacika amaguru kugira ngo amaraso aze gutembera asubira hasi mu mutima. Noneho ubwo biza kugenda gute, baza kundangira izo product ndazikoresha ukwezi kumwe gusa, ukwezi kwa 12 na 16, ukwezi kumwe. Ya masogisi nababwiraga, ya misego, za kamambiri, ibi byose nari narabyibagiye ukwezi kumwe gusa. Ariko natubwiye ko byari bitaratungana neza, nkomeza ndazihata cyane cyane iriya aloe vera gel. Iyo foto murayibona 2015-2016 nuko nari imeze. Uriya sinashobora no gutwara imodoka kandi mfite eshatu. Abanzi icyo gihe ngira ngo barabizi. Iyi foto niyo nyibonye numva ngize ikintu cy'ikiniga, avuga nayo kuba nkiriho byagenze gute. Noneho rero nkomeje nihata ziriya za aloe vera gel bababwiye, Arctic Sea, garlic thyme, beta care, absorbance, noneho n'akantu lotion. Wenda Arctic Sea ntarayikoreshe cyane icyo gihe. Nakoreshe iyi aloe vera gel mubona hano ku ruhande mu kadomoro k'umuhondo, absorbance ya beta care hariya, na garlic thyme kariya agacupa gatoya, n'aka kahit lotion ni ka lotion ka massage nakoreshaga. Sinzi niba yabona ifoto zikurikira amezi 3 gusa, ikirenge cyari cyongeye kiba rwose utamenya ko nigeze no kugira n'ikibazo. Ariko iyi foto yo noneho yo
ndabyibuka neza nayifashe ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 11 2018 ngo nari maze hafi nk'imyaka ibiri mugereranye ya foto yaberetse ya 2015 na 2016 mugereranye na hano wagira ngo ni ibitangaza Imana yankoreye n'ubu ngubu sindabisobanukirwa uretse ko kubera kumenya izi product ko ziteye n'umumaro wazo umaze kubisobanukirwa wenda sintungurwe cyane ariko buri gihe mbishimira Imana nkavuga nti Mana wakoresheje Forever ugakoresha na bagenzi banjye Kayishema na Apollinaire na Bahari Migwi babigishaga na ba James uri kuri technique n'abandi bakankomeza bakamwira bati kameze product zizagufasha nanjye nkabyemera nkabumvira namwe bantu nanjye mwatumiwe muri iki kiganiro nagira ngo mbabwire ngo izi product mushaka muziyoboke kandi ntimuziyoboke kubera ko mwarwaye kuko njye nazimenye narwaye ahubwo muziyoboke mu buryo bwo kwirinda kuko ndetse nimunasoma icyo bita directive 2026/CE ya Communauté Européenne n'ubango y'umuryango w'ubukungu bw'Uburayi baramubwira ngo izi product zigenewe mbere na mbere kwirinda ariko none waba wagize n'ikibazo cy'uburwayi afasha kugira ngo bababwira zisane kuko antioxidant izo zisana serire ntabwo ari ikintu kizisana si umuti usana serire ahubwo antioxidant izo zisana serire muziyoboke ntacyo muzamuhomba ahubwo muzamugiriwe ubuntu nk'uko nabugiriwe nkaba ngira ngo wenda mpenere ubuhamya bwanjye hano kuko mbuvuze bishobora no kumara n'amasaha abiri kuko buriya hari detaye nyinshi ntabahaye ariko wenda waza kuzikenera yaza kushaka mu gikari kuri WhatsApp yanjye bashobora kuza kuyibaha noneho tukaganira ariko nagira ngo mbashishikarize gukoresha izi product kuko umuntu utarazimenya yarapfiriwe murakoze murakarama are niwasubiranye ijambo Prof urakoze cyane ndagushimiye by'umwihariko nshimiye Soaring Allen Atwine ku kiganiro cyiza mwaduhaye vraiment we are excited muri chat muri comments abantu ibibazo bagiye babaza byasubijwe no kubyo twaba tutasubije nabasaba ko mwafatana umwanzuro n'ababatumiye mukanyemerera ikiganiro tukagihinira hano ku batabashije kuboneka yes hari ababaza ngo ese umurwayi wa kanseri hari icyo yafashwa Agnes nagusaba ko wafatana umwanzuro n'uwagutumiye igisubizo kuri we bitewe na grade ariho cyaboneka kansa ntikira ariko tuzi ko yakoroherezwa mu ngaruka ze so munyemerere mfite rendezvous yo gutwara abukwe kwa muganga rendezvous yari ya 2:00 twayirengejeho iminota 40 yose munyemerere duhinire hano ahandi mufatana umwanzuro n'ababatumiye murakoze cyane